muri societe yacu hari ikibazo gituma abasitari bajya gusenga bikaba ibindi bindi nta nubwo ari no mu gusenga no mu isoko buragiyeyo ibindi bindi njya ngira icyifuzo n'igitekerezo kandi nzagikora ndumva nshaka kuzashinga church donc ugiye gushinga urusengero. yes umusitari akwiriye kujya mu rusengero. kuri kote yanjye reka nkoresha uburyo bubiri. Kugeza uyu munsi kuva ntawe uragira revelation y'itorero ry'abasitari biragoye ko umusitari ajya mu rusengero kubera izihe mpamvu. Niyo yinjiyemo ngenda atanga urugero, hari umuvandimwe witwa Rene ni mukuru wa no ntabwo ari muri Ndahabi, ni mukuru wa Bruce Melody, sibyo? Ni umusitari ariko mu rusengero hanze ntabwo abantu bamuzi. Umucuranzi mwiza wa piano ukumva, noneho muri umuntu wigeze kujya gusenga mu rusengero ukumva ajyana na mukuru we bisanzwe. Ariko nakubwira ngo uwo munsi abasenze ni bakeya kuko ari abana n'iki bose bari muri ni Bruce Melody ni uri kumva ugasanga ubwe biramubangamiye, noneho n'abari kumwe nabo bigize gute birababangamiye. Umunsi akwiye kubaho umwe mu basitari ugira revelation, sibyo? Akagira ahantu bahurira batari buze kwikanga, kuko impamvu bikubwira ni iyi. Nge nigeze kujyaho rimwe ku baking Guma najyaga mbona ama lady show bajya gukora, ukuntu bagendaga bafataga baba beka bagafata n'abasitari bakabatwara mu BBC zabo, aba bakers bakabatwara muri basi yabo sibyo? Kubera iki? Donc mu mbaraga z'uko abasitari nibaganira bo ubwabo bari donc barasabana, baraza gusanishwa nabo baze kuba ariko nubwo twabaga turi inyuma turi kuba beki sibyo? Ariko twagiraga igihe cyo gutaha bakadukubita isi yabo, uwimutse nka Nina cyangwa Bruce Melody akimuka ajya muri bisi rukumva yabo sibyo? Ubwo abasigaye hano badafite ubushobozi bakagira gute bakaguma aho ngaho. Ubwo ubutaha donc hakwiye kubaho uburyo cy'umusitari ajya gusenga ariko atari bwijene. Kuramya Imana ni ukugera ku rwego umutima wawe ugera ku bushobozi bwo kuganira n'Imana, ugakoresha amarangamutima y'injyana ndirimbo sibyo? Guhimbaza Imana ni ukubwira Imana igikorwa yakoze cyangwa se wereka abantu ko hari n'iki izakora hazaza sibyo? Ibyo nibyo bita kuramya Imana cyangwa se gukeza Imana. Rero umuntu ashobora kuririmba secular music, ariko reka mfate nk'urugero rwa hafi. Hari umuntu witwa Tuyisenge Intore aririmba gospel cyane secular music. So kwivugira Nyabihu uburyo ki yateye imbere yazamutse ibintu bimeze neza. Noneho yego isi tubayemo hari ukwifata secular music cyangwa se almost mu Rwanda ifata secular music nk'indirimbo iyo ari yose oya n'amakosa itarimo Imana nshobora kubigabanya cyangwa itarimo Yesu. Ni nguko twumvikane gatoya, nk'uko duhanga indirimbo utayisangamo Yesu utayisangamo Imana totally ikabarongo. Ubu ninde warusha nuza uyu muhungu Israel Mbonyi ajya gukora indirimbo wayumva neza ukajya ngo ni y'urukundo kandi niyo kuramya Imana biragoye wikwirirwa ujya kure wikwirirwa ujya kure harimo ijambo rimwe ryonyine bararimbye ngo kurushaho kunyigisha uko ngenda nkubahisha ngo nasanze hazamo ijambo rimwe ryonyine ugendera mu nzira zawe uramutse uyishyize mu mitoma n'umutoma wa mbere ku isi. Ni urugero nanjye ni urugero nanjye. Donc abantu bakwiye kumenya bakanitondera. Hari uburyo njye ngagenda umuhanzi, niyo mpamvu ndi kuvuga kuri iki kintu nk'umuntu ukizi neza. Mu buryo bw'imiririmbire hari uburyo bubiri. Iyo ukora indirimbo ikorwa mu buryo buri audio na visuel. Hari umuntu uririmba indirimbo wumve unega amatwi, akaririmba indirimbo yamamaza ubutumwa bwa Satani, akaririmba indirimbo audio ivuga neza, yajya gukora video agakora video yamamaza ubutumwa bwa Satani, undi agahindura agakora audio yamamaza ubutumwa bwa Satani, ariko yajya muri video agahisha bya bintu yagize gute yaririmbye sibyo? Abo nabo n'uburyo bubiri. Iyo niyo secular music, iyo bita secular music. Okay, nabyumvisha n'abadukurikirwa babyumvisha. Ese umuntu urimba izo ndirimbo yasenga reka nkoresha ijambo ryitwa yego kubera izihe mpamvu. Mu bintu byamanuye Kristo ava mu ijuru yarazanywe n'abo ngabo. Iyo somye ijambo ry'Imana riravuga ngo yazanywe n'abantu batatu.
abakene uri kumva imbohe n'ibisenzegeri ni ibintu bitatu byagize gute byamumanuye mu bisenzegeri rero haba harimo n'abo ngabo nimba uri umukirisitu ukaba uri umusitari udukurikiye muri aka kanya swati wa gospel swati wa umusitari umusitari wese ibintu bita gucanamo imyotsi rero ni kuba umugabo yavuze ibintu bita gucanamo imyotsi nari imereye kuri iyi nzu yahawe gukodesha imyaka 40-50 kafate nk'urugero rwa hafi twari dufite abasitari njya nkunda kugira usororo hariyo abasitari baryamyeho nka Buravani inzu yarayikodesheje imyaka 25 nyirayo aravuga ati ngwino mwimukire mu yindi uravuze ngo turakodesha none si inzu situyikodesha iyi nzu turayikodesha kandi nyirayo none ikintu kinangaza aba basitari nibo ba mbere bayica hari abaho nabonye bafashe amadirishya yarasanzwe ahari bashyiraho ayayo akantu kanyishe n'akantu k'imyotsi banze ntega amatwi abandi nababonye urabona kuntu yari n'ubu nkawe urabona nk'iri rangi yashyizeho nyirayo aravuga ati iyi nzu nyisize iri rangi urabona nk'iri ngiri hari abavuze ati iri rangi ntabwo ari sawa nabonye hari abashushanyi y'ibishushanyo bagashyiraho inzoka bagashyiraho ibintu utamenya ubwoko ubwo nyirayo nyine baravuga ati reka iyi nzu waduhaye tugomba kuyikoramo ibyayo nandi kuvuga igitera umusitari gusenga ni ukumanza kwibuka ko iyi nzu atuyemo kuko umuntu ni Robert w'imbere n'Igiedone w'imbere muri iyi nzu utuyemo wibuke ngo ese ko nakuyeho portail kandi inzigirwa nziza na portail ese ko nakuyeho amarembo ese ko naciyemo indi myenge uri kumva ko niciriyemo indi myenge nyirayo naza akambwira ati ntibyanjye ubundi umuntu ukodesha inzu nko muri umujyi wa Kigali iyo hari umubosi ntega amatwi aka kantu niwe wakazanye avuga ati umusitari akwiye gusenga gute iyo ugiye gukodesha inzu nyir'inzu arakubwira ati mba nkubwire ngo uhaye inzu imeze gutya na gutya nujya kuyinsubiza uzagere gute uzayinsubize gutya uri kumva ariko bamwe bageze ku rwego abona n'inzu ye yarapfuye njya numva abana b'abahungu hano b'abasitari bari kuvuga ngo nta myaka 100 akajya guhamagara abagenzi arabizi ko iyo yayihiritse yayishyizemo yateretsemo ibizi bisharira ayikoropesha ibi na gazi simbizi ubwo navuga bya biyoga byabo bihenze urukumva donc ayikoropesha ibintu runaka sibyo yabo niyipfuye isenyutse agahita agira ishyara akabata ariko oya niya kana kareka ajye kuyisenya sibyo rero igituma umusitari akwiye kuza gusenga ni ukumanza kwibuka ko iribuye rizasigara nta rindi rigeretse kuki kurindi abanyarwanda baca umugani w'ikinyarwanda ngo ihene mbi ntawe uzirikaho inziza ubwo ngo abantu bagenda bacana bongera bashyiramo imyotsi bagira hari n'abayikodesha akavuga ati ngwino zana amafaranga ubu ariko iki kintu turi kuvuga kiri ubwo ndavuga abasambanyi abantu bagusenga rwa ikintu turi kuvuga kiri seri turimo turisekera mukaya ngo ni uguseka gusa arabuze abantu bakoropesha ngo ugasanga umuntu afata inzu yayirwa yikoropesha ibizi binuka unamunyuraho ukumva biranuka abantu bakoropesha amazi anuka mubere amaso inzu zanyu hari abantu bari kugenda bakagenda kuko bakaremera kurenza imana imuriho reka mwakagero keza ubundi ko abantu bitwa abakozi ubwo nabo ni abasitari nyine nabo banyumve arega birashoboka ko umuntu ashobora kwitwa apotre akitwa prophète akitwa pasteur nk'urugero rwa fana wari umusitari w'umushumba njya mbona kuri kamera ariko njya mbona ko ibikorwa bya gishumba ni ukuri n'umushumba mu bandi nahatane n'abashumba njya mbona sibyo kandi ubwo namwe muramuzi mujye muri commentaire mutwandikira ati umusitari mubona w'umushumba pe ubwo nivuga umushumba uramwumva Kigwiriro nitwa Dieudonné Imana ishimwe nizere ko mukomeje kugenda mumererwa neza cyane murabizi neza ko tuba dufite ibiganiro bitandukanye ariko kandi no munsi nanone kandi twagarutse na Gospel Zone tugiye kuba tuyikora muri ubu buryo ariko kandi ntabwo ndi njyenyine nkuko mubona turi kumwe na Monsieur Robert ikaze cyane kuri gusengerwa nishimiye ko munyakiye tumeze mute turaho tumeze neza nizere ko n'abakunzi ba gusengerwa bameze neza iki ni cya kiganiro cyitwa The Gospel Zone wongeye turagarukanye kugira ngo twongere tuganire cyane ku bintu bitandukanye ariko kandi tunagenda tugaruka cyane ku bintu bigenda biba cyane mu gisata cyacu cya gospel kuko muri gospel yacu muri misi harimo vibes zidasanzwe ubona ko harimo vibes zidasanzwe turaza kuba tugaruka cyane ku bintu biri kugenda biba ariko nanone tuze kwibanda tutse
umusitari ntabwo yajya mu rusengero ngo asenge. yego reka maze nkwibariza naguhaye ikaze ubu ngubu ikiganiro cyo tukirimo kandi tumerewe neza cyane. nagira ngo tubwire abantu badukurikiye kuri gusenga rwa tugiye kuganira cyane ku kintu bita abasitari. benshi bamwe barabyishimira abandi ntibabyishimire. wowe ubifata ubundi umusitari ku giti cyawe ni umuntu umeze ute? ubundi umusitari ku giti cyawe yakabaye hari ibintu ahezwamo? reka maze nkoreshe ijambo sitari. sitari ubundi ni inyenyeri isobanura kumurika cyangwa se kumurikira ahantu runaka. yego umuntu rero ni umuntu nyine. yego niyo mpamvu uzumva abantu bamwe bavuga ngo umukirisitu ubwo ni umuntu ku isi kirisitu. noneho umusitari ni umuntu uzwi n'abantu benshi. yego mu mvugo yacu hari uburyo rero umuntu ashobora kuba umusitari ari ikintu akoze kizwi mu bantu benshi akitwa umusitari ariko atazwi n'abantu benshi. noneho hakaba n'igihe umuntu azwi n'abantu benshi bitewe n'ibikorwa bye. kafate nk'urugero rwa hafi hano mu Rwanda mu mico yacu no mu migenzereze yacu. iyo umuntu afite diredi ku mutwe we bamwita umusitari nubwo ashobora kuba atazwi izina cyangwa atazwi igikorwa ariko icyo gikorwa yakoze bakita ubusitari. noneho hari undi muntu ukora ibindi bikorwa bifata rubanda nyamwinshi nawe yitwa umusitari. mu bisata bigiye bitandukanye umuntu ashobora kuba ari umunyamakuru akaba umusitari akaba azwi n'abantu benshi. si uko abanyamakuru bose ari abasitari kuko ubu dufite abanyamakuru batazwi tukagira n'abanyamakuru bagize gute bazwi. umuntu ashobora kuba ari umuririmbyi ari umuhanzi aririmba indirimbo runaka akaba azwi ari umu DJ. abantu benshi bakunda kuba bazwi na rubanda bitewe n'igikorwa barusha abandi. kuba umusitari ni umurongo ntarengwa noneho umuntu arenga akambuka. iyo ugeze aho hakurya abandi bari kuri inyuma y'uwo murongo bakwita iki? umusitari. sasa rero warumbajije ubwo umusitari Bibiliya imwita umukoresha w'ikoro cyangwa se umuntu uzwi n'abantu benshi. niyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo Zakayo yari umukoresha w'ikoro. uzi impamvu yuriye igiti bikaba igitangaza? yari asanzwe azi. yari asanzwe azwi. yes. noneho yuriye igiti bihita biba igitangaza. si uko buriya mu giti abazaga kureba Yesu ntabwo ari we wari wuriye igiti wenyine ahubwo umusitari yari yuriye igiti. ni ukuri umukoresha w'ikoro. ariko Bibiliya tubwira neza ko ari Zakayo. yavuze ko ari mugufiya ariko imusobanura nyuma imwerekana uburyo yari azwi. umva ukuntu Yesu yamutegetse yambwira ati Zakayo uri umuntu uzwi. niba ushaka gukizwa subirayo abantu bose uzi turi kugenda nawe wambuye. urumva ko hari abantu benshi bamuzi bazi Zakayo. niyo mpamvu Yesu yamutegetse kubanza kujya kwikiranura n'abo bantu. hari abantu benshi bamuzi ahantu ngiye tutari kwemera neza nuko yari bugufi. icyambere Bibiliya yameshorinze ko yari ariko ikamusobanura ko ari umukoresha w'ikoro. yari umukoresha w'ikoro. nicyo kintu cyamugiraga umusitari. nicyo kintu cyamugiraga ariko uburyo yari aremetsemo yari mugufi. icyo kintu cyo cyamugiraga umuntu ugize ute? uzwi n'abantu benshi. yes. noneho igikorwa umukoresha w'ikoro mugufi yakoze mu gihe abandi bantu bagufi benshi bari kumwe na Yesu. buriya n'ujya wumva Bibiliya ivuze guhera mu itangiriro kugeza mu byahishura umuntu wese yagiye imeshoninga ikandika izina rye muri ubu buriya buzima yari arimo yabaga ari umuntu w'umusitari. abenshi bavuga ubwami abandi ni abantu bagiye bakora igikorwa kigahita gituma bamenyekana. memu n'uyu munsi gafate nk'urugero rwa hafi uyu munsi dufite umuntu witwa Yakamwana ni umusitari sibyo? ni umuntu uzwi. unyibutsa yuko bajya bavuga Yakamwana bamufunze baramufunga bakavuga bati Yakamwana uzwi ku mbuga nkoranyambaga yafunzwe ugasanga igihe cyanditse ariko kugira ngo igihe kizajye kwandika kuri Robert Shabayede nuko hari ikintu Robert yakoze nicyo bita umusitari. noneho sasa rero ngaruka ku kibazo wambajije ngo se asenga ate? akwiye gusenga ate? umusitari udasenga uri kumva akenshi urumva ni umugambi bw'Imana no umugambi bwa Satani uhitamo bwamukorera. ubwo niba umusitari adafashe umwanzuro w'ubwami bw'Imana akorera abakora ubwa Satani akwiye gusenga. rero muri sosiyete yacu hari ikibazo gituma abasitari bajya gusenga bikaba ibindi nta nubwo ari no mu gusenga no mu isoko buragiyeyo ibindi njya ngira icyifuzo n'igitekerezo kandi nzagikora. ndumva nshaka kuzashinga church. ugiye gushinga urusengero? yes. ariko urusengero nshaka gushinga ni ukubwiriza abakoresha b'ikoro. uzi impamvu mbafitiye inzozi? nuko ndamutse mfashe babiri cyangwa batatu. abwira abantu bakoresha b'ikoro bataza kugira ngo n'abandi bagenda bashaka imisoro cyangwa bashaka bakoresha b'ikoro batandukanye n'abasoresha. sibyo?
umusoresha w'ikoro n'umukoresha w'ikoro ni umuntu utandukanye. Iyo bavuze ngo umukoresha w'ikoro unyumve neza, ni umuntu ufite izina rishobora kuzana amafaranga, niwe mukoresha w'ikoro. Buriya kubaka izina, ese pasiteri profete ni umukoresha w'ikoro. ubu none se kumbajije kandi uri kumbwira izina rye. Pasiteri ni pasiteri nyine, ni umushumba. Henry ni umushumba, ariko ruvuga ngo umuntu wese ufite izina ribyara amafaranga mu buryo runaka bw'izina rye, sibyo? Ariko pasiteri yabyara amafaranga mu buryo bw'izina rye. Pasiteri abyara amaturo, ntago abyara amafaranga. Nazo amaturo ni iki se amafaranga? Ntago mbizi. Bineranya n'abavandimwe, ni amaturo tubashyiye. Amaturo ni amafaranga. Amaturo ni amafaranga. None se uvuga ngo amafaranga atangwa mu maturo. Oya. Batubwira ko ari amaturo ariko ni amafaranga dutanga. Manzi nega neza, amatwi neza, kugira ngo nanyumve neza. Iyo akiri mu mufuka wa Robert na Diedone atarashyikirirwa ahaturwa, aba ari amafaranga. Ariko iyo ageze mu biganza by'ahaturwa yitwa amaturo. Ni nayo mpamvu buriya umaze kuyatanga cyangwa ukagira ikintu utanga, dusupoze nka Diedone afashe imodoka ye akayijyana ngo ikore umurimo w'Imana, ikigera mu biganza by'umutangi akayisengera, ugiye no kuyitira wowe ariko icyo ntituza kugitindaho. Turaza kugaruka cyane kuri umukoresha w'ikoro. Impamvu uri gukoresha terme biblique, n'abantu badukurikiye ni abakristo ariko n'abatari abakristo badukurikiye. Reka tugaruke dukoreshe terme y'ubusitani. Yego kugira ngo abantu batwumve neza. Ugiye gushinga itorero nari mfite igitekerezo, numvaga nshaka mfite nk'ubushobozi runaka, nshobora gufata intebe nibura 50, donc ariko akaza gusengera umuntu wese uzwi ufite izina rizwi. None se ugiye kunga murya revera, pastere, profete, tusa Ernest ni inshuti yanjye, nta kibazo. Afite layini ye ayikoreramo, urumva naye mfite impamvu nkubwira gutyo. Ejo bundi hari umugabo bamwita Disclaimer, ni umusitari. Yego, umusitari utazane brand. Disclaimer ndamuzi, ni umusitari. Amwita Disclaimer nuko ari umusitari. Ojya Disclaimer harimo n'umuntu mu bakobwa b'aba socialist bamwita yashatse umunya-Israel kazi, nako munya-Israel. Yari muri rya tsinda ryari yakuru something nawe yarari hariyo ndimbata hariyo nukuvuga ngo itorero ryawe rigizwe n'abo bantu. urumva ahantu bitandukanye na Ernest bafitemo n'abandi batari abasitari. I want to build, ndashaka gukora evangelization y'abasitari gusa. Utumye gutyo nibuka ikiganiro intumwa Paul Gitwaza ageze kugirana nari mpari icyo gihe. Yego, yigeze gutumira umugabo wita Alpha Rwirangira. Alpha Rwirangira yagiye muri Task Project Friend. Ari umuramyi, nubwo niyaririmba nyine wumva ari umuntu uririmba ibintu by'Imana, afite icyo bita heart of worship. Yes, nuri niyaririmba ukumva afite wa mutima wo kuramya. Amaze kuza avuye muri Task Project Film, nimba ahantu yasengeraga baramubwiye ati rwose ibyo bintu byawe wazanye ntabwo tubyemera. Noneho hari icyo gihe hari Ndera, hari uwo mugabo wita Alpha Rwirangira, hari n'undi bitaga nawe wagiye muri Taska, hakaza na Medi icyo gihe yaraje. Yego, batanga ikibazo kimeze gutya. Atari ko se kuki dusa nk'abantu duhinduye umurongo, twamara guhindura umurongo tukabicibwa mu nsengero. hari duhuriza ibyo bintu, duhuriza ibyo bintu no kuba muri ministry kubona abantu barimo baravuga bati, cyangwa se abapasiteri baravuga bati aba bantu bakwiriye kuza mu rusengero. Harimo uburyo bubiri, hari kwigishwa nabi, icyo ni icya mbere, sibyo? Ikindi cy'uburyo bwa kabiri, hari icyo bita ubuzima bugutegeka situation urimo. Gatatu hakaza icyo bita umwuka nko kugira imbata umuntu, kuko Bibiliya ivuga ngo abayoborwa n'umwuka w'Imana nibo bana b'Imana. Ubwo abakora n'ibyaha nabo ni abande, ni abasatani. Noneho sasa muka twinjire ku mustari we ku giti cye. Ku giti cye ni muntu ki, sibyo? Afite inyota n'inzara yo gusenga, tugendane. Turi kugendana. Aruza gusenga mu rwego rw'icyo ari kubara. Njya mbibona abantu benshi
kafata urugero rwa hafi hari umusitari ushobora kuza gusenga ariko ari kubara abafana ari bubone njya mbona abasitari benshi avuga ngo njye ngufana Rayon Sport donc akafana Rayon Sport ariko umutima we abizi neza ko ari umufana wande wa APR ako kwa kazi ko Rayon Sport ifite abafana benshi akaba ari umufana wa Rayon Sport kugira ngo abone babafana hari n'umuntu uza gusenga akaba ati kanjye gusengera kwa kanaka akaba agiye gusengera kwa kanaka mu rwego rwo kurema izina kanaka afite ariko ataruko agiye gusenga ubundi umusitari namanza amenye ngo who I am sibyo ndi gusenga ariko se ndi muntu ki ndakijijwe tutaragera aho ngaho umusitari akwiriye kujya mu rusengero kuri kote yanjye reka nkoresha uburyo bubiri kugeza uyu munsi kuva ntawe uragira revelation y'itorero ry'abasitari biragoye ko umusitari ajya mu rusengero kubera izihe mpamvu niyo yinjiyemo ngenda atanga urugero hari umuvandimwe witwa Irene ni mukuru wa no ntabwo ari muri Ndahabi ni mukuru wa Bruce Melody sibyo ni umusitari ariko mu rusengero hanze ntabwo abantu bamuzi umucuranzi mwiza wa piano urumva noneho muri umuntu wigeze kujya gusenga mu rusengero urumva ajyana na mukuru we bisanzwe ariko nakubwira ngo uwo munsi abasenze ni bakeya kuko ari abana n'iki bose bari muri ni Bruce Melody ni uri kumva ugasanga ubwe biramubangamiye noneho naba ari kumwe nabo bigize gute birababangamiye akwiye kubaho umwe mu basitari ugira revelation sibyo akagira ahantu bahurira batari buze kwikanga kuko impamvu bikubwira ni iyi nge nigeze kujyaho rimwe ku bekinga guma najyaga mbona amaledi show bajya gukora ukuntu bagendaga bafataga baba beka bagafata n'abasitari bakabatwara mu BBC zabo ababekazi bakabatwara muri basi yabo sibyo kubera iki donc mu mbaraga z'uko abasitari nibaganira bo ubwabo bari donc barasabana baraza gusanishwa nabo baze kuba ariko nubwo twabaga turi inyuma turi kuba beki sibyo ariko twageraga igihe cyo gutaha bakadukubita isi yabo uwimutse nka Nina cyangwa Bruce Melody akimuka ajya muri bisi rukumva yabo sibyo ubwo abasigaye hano batafite ubushobozi bakagira gute bakaguma aho ngaho ubwo butaha donc hakwiye kubaho uburyo cy'umusitari ajya gusenga ariko atari bwije rero se reka dufate urusengero rurasengeramo n'abasitari ndetse urusengero rwa Women Foundation cyangwa se Ministries na Noble Family Church asengeramo abasitari benshi cyane n'abantu mu rugero iyo tuvuze gusengera tandukanya umuntu wagiye kusura abantu rimwe n'umuntu uvuga ati my church is barahari benshi ntabwo ari abantu yewe n'abantu bakomeye b'abayobozi basengeranye yes okay nta kibazo kandi nta musitari urenze nta musitari urenze tunabigeze tutanameshoninze umuyobozi n'umwe n'abayobozi nabo byo biba wumva bamwe niyo mpamvu ndi gutanga igitekerezo ngewe ndashobora no kutagikora ariko habeho umuntu ugira revelation ashinge church yabo sibyo ikindi cya kabiri ikintu kizaba buradedone hari ikintu ngiye kuvuga gikomeye abantu banyumve neza nuko uko umuntu agenda yingira hejuru niko abantu barusha kumubona mu ntege sinzi ikintu birangira wa muntu witwa ngo ni umusitari uko agenda azamuka atangira kumera nk'umuntu umeze nk'ubwatsi inzovu ebyiri ziri kurwaniraho isi y'umwijima ikavuga ati ndagushaka sibyo noneho n'ubwami bw'Imana bakavuga ngo ndagushaka habaho amahitamo rero ese ntabwo abasitari munkurikiye muri aka kanya ntabwo umuntu yaba umusitari akanasenga bikavamo ubwo reka dufate uburyo ariko se ubundi tutarangera aho ngaho uretse gato baza kugisubiza n'icyo ngicyo wakwemera yuko umuntu yagenda akaririmba indirimbo zisanzwe akagaruka agasenga agakomeza akaba umukristo my dear twe dufite abantu kafate nk'urugero rwa hafi dufite abantu babizera kandi isi isanga izi ko batizera kafate nk'urugero nk'umukobwa witwa Young Grace uyu nguyu mubona uyu nguyu Young Grace ni umwizera kurusha abantu bahanzi baba gospel mwizera he ngibwo muhamirije nk'umuntu umuzi nari ngiye kuguha urugero rwiza ari umuntu ushobora kuba ari umusitari usanzwe mwebwe abantu mubona ko ari umusitari usanzwe ariko wakinjira mu by'ubwami bw'Imana ugasanga arusha n'aba ngaba bagenda bibombaritse bameze gutyo ushatse kuvuga ko
kuba baririmba izo ndirimbo nta cyaha kirimo? ubundi si icyaha ni iki? kuko utaza kuntega umutego abantu bakantwara uko banyumva. nkanjye uzi ukuri kw'icyo bita icyaha. icyaha umwuka donc nk'umuntu winjiye mu bwami bw'Imana, icyaha ku Mana ni umwuka, sibyo? noneho ku bantu ni igikorwa turi kugendana. umuntu rero akora igikorwa bita icyaha ryari mu bantu igihe ikintu ari gukora sosiyete yamubamba, sibyo? ariko mu buryo bw'ubwami bw'Imana icyaha ni umwuka waguteye kujya gukora icyo gikorwa, sibyo? katugendane kugira ngo nyumve neza. buriya isi ijye iyigira ku rukundo rw'Imana rurakomeye cyane. njya mbona abantu benshi bapfundura ibyaha by'abandi bakanavuga ko biri kunuka, ariko uwapfundura ibyaha umunuko nk'ubu muri Kigali habayeho gupfundura agaseke k'ibyaha by'abantu, bavuga ngo nduba haranuka. i Kigali hanuka kugera ku rwego uri kumva we Dedone wajya uvuga ati si byose nzi uri kunyumva neza. rero iyo winjira mu bwami bw'Imana umanza kureba ngo umutima nama wakoze iki kintu wakimukoresheje kubera iki. njye umuntu ntemera ni umuntu disipureyinga ibintu bitatu: ucuruza indirimbo z'ubusambanyi, ucuruza indirimbo z'ibiyobyabwenge, ucuruza indirimbo z'inzoga. uwo muntu ntabwo mwemera. cyitwa secular music kuri wo ni cyitwa secular music. secular music kuri ngewe nk'uko abantu uko nabivuga, reka vuge nka Robert bwe n'abantu. secular music ni umuntu uririmba indirimbo zitarimo kuramya Imana no kuyihimba, sibyo? ariko zishobora kuba zafasha sosiyete. kamfate nk'urugero rwa hano, nk'ubu u Rwanda turi mu gikorwa cy'amatora. hari umukobwa witwa Bwiza n'uwitwa Bruce Melody bakoze indirimbo yitwa Ogera. iriya ndirimbo ni secular music ariko yubaka. sinzi uri kunyumva neza. hari n'izindi secular music zubaka sosiyete, sibyo? ntabwo kuririmba ngewe nkanjye Robert nshatse naririmba secular music, sibyo? nshobora kwicara nkavuga abantu uri kumva wayiririmba, nayiririmba pe, kivuga ibintu uzasubiramo officiel Roma nayiririmba muri studio, sibyo? nshobora kwicara nkaza nkaririmba nkavuga ati mbo umenye ko nunywa itabi rizakuzengereza, sibyo? umenye ko nushyiramo inzoga ukarenza igipimo zizakurangiza. umenye ko niwishinga igitsina gore cyangwa igitsina gabo ubuzima bwawe buzaba bwangiritse. iyo ntabwo ari gospel music, iyo ni secular music ariko itanga icyo bita conseil ya vie sociale, sibyo? ariko nshobora iyo ndi kuririmba ndi kuramya, sinzi niba uzi gutandukanya kuramya Imana no kuyihimbaza. kuramya Imana ni ukugera ku rwego umutima wawe ugera ku bushobozi bwo kuganira n'Imana, ugakoresha amarangamutima y'injyana ndirimbo, sibyo? guhimbaza Imana ni ukubwira Imana igikorwa yakoze cyangwa se wereka abantu ko hari n'iki izakora hazaza, sibyo? ibyo nibyo bita kuramya Imana cyangwa se gukeza Imana. rero umuntu ashobora kuririmba secular music ariko reka mfate nk'urugero rwa hafi. hari umuntu witwa Tuyisenge Intore aririmba gospel cyane secular music. so kwivugira Nyabihu uburyo ki yateye imbere yazamutse ibintu bimeze neza. noneho isi tubayemo hari ukwifata secular music cyangwa se almost mu Rwanda dufata secular music nk'indirimbo iyo ari yose oya ni amakosa itarimo Imana, nshobora kubigabanya cyangwa itarimo Yesu. ni nk'uko twumvikane gatoya, nk'uko duhanga indirimbo utayisangamo Yesu, utayisangamo Imana, totally ikabarongo. ubu ninde warushamiro nuza uyu muhungu Israel Mbonyi ajya gukora indirimbo wayumva neza ukajya ngo niyo urukundo kandi niyo kuramya Imana. Bira wikwirirwa ujya kure, wikwirirwa ujya kure. harimo ijambo rimwe ryonyine bararimbye ngo kurushaho kuvugisha uko nyenda mwubahisha ngo nasanze hazamo ijambo rimwe ryonyine ugendera mu nzira zawe. uramutse uyishyize mu mitoma, ni umutoma wa mbere ku isi. ni urugero nanjye, ni urugero nanjye. donc abantu bakwiye kumenya bakanitondera. hari uburyo ngewe nkanjye ndi umuhanzi, niyo mpamvu ndi kuvuga kuri iki kintu nk'umuntu ukizi neza. mu buryo bw'imiririmbire hari uburyo bubiri. iyo ukora indirimbo ikorwa mu buryo buri audio na visuel. hari umuntu uririmba indirimbo wumve unega amatwi, akaririmba indirimbo yamamaza ubutumwa bwa Satani, akaririmba indirimbo audio ivuga neza. yajya gukora video agakora video yamamaza
ubutumwa bwa satani, undi agahindura agakora audio yamamaza ubutumwa bwa satani, ariko yajya muri video agahisha bya bintu yagize gute yaririmbye, sibyo? Abo nabo n'uburyo bubiri. Iyo niyo secular music, niyo bita secular music. Okay, nabyumvisha n'abadukurikiye babyumvisha. Ese umuntu urimba izo ndirimbo yasenga, reka nkoresha ijambo ryitwa yego, kubera izihe mpamvu. Mu bintu byamanuye Kristo ava mu ijuru, yarazanywe n'abo ngabo. Iyo somye ijambo ry'Imana reba ngo yazanywe n'abantu batatu: abakene, uri kumva, imbohe n'ibisenzegeri. Ni ibintu bitatu byagize gute byamumanuye. Mu bisenzegeri rero haba harimo n'abo ngabo. Burya umuntu ugera ku rwego akajya kuririmbira itabi aryita ryiza, akajya kuririmbira inzoga yita nziza, uwo mu isi y'umwuka bari igisenzegeri. Uwo rero niwe Yesu ashaka. Ngewe nkunda ko mpamagara umuntu ngo naze, niyinjira mu Mana amaze kwinjiramo neza, umuboha akamugira imbohe ya Kristo, azatangira kuri masini kori ndaguhamagara ngo usenge, nugera umwuka wera akagufata, umwuka yazatangira gukoresha nka vase d'honneur. Ibintu bitatu cyangwa bine byatuma umusitari yihutira gusenga ni ibi. Yihutira kujya mu nzu y'Imana kugira ngo akonekite ubusitari bwe n'Imana. Ngewe nabivuga mu buryo butatu. Ni ukwibuka, uribuka Yesu yigisha abigishwa, yarabwiye ngo mu gihe kizaza asobanura ngo hazabaho ibi n'ibi, arabisobanura. Ageze hepfo bamwereka urusengero rw'i Yerusalemu, arabareba mu isi y'umwuka, aravuga ati urusengero muri kureba ruzasigara nta n'ibuye rigeretse kuki kurindi. Ngarutse burya ijambo ry'Imana riruzuzanya. Ngarutse hirya ari ijambo rivuga ngo mbese nimuzi ko imibiri yanyu ari isengero zera z'Imana iba muri mwe. Bivuze ngo iki? Uru rusengero rero nanjye kandi usubiramo rwa umusitari afite, ubwo ari kurucanamo, sibyo? Iyi nzu Imana yamuhaye ngo ayikodeshe imyaka 50, 40, 50, akaba yishizemo imyotsi ku buryo ari umuhungu umwe njya mbona yarazamutse neza, ubona ari umuhungu mwiza umeze neza, ariko inzu yamaze kuyicanamo, niyo umubona ari kuri kamera ubona imyotsi iri kugaragara. Inzu yamaze kuyitiza, hari abakobwa yirwa arahamagara ngo nimuze muyiraremo, uri kumva? None se uri kuvuga ngo bayicanyemo imyotsi, areka ntimukajye musimiza gucana imyotsi se. None se ubu ninde umuntu utazi ko hari abasitari bacana imyotsi? Ariko ko gucana imyotsi abantu tubizi ni ukunywa itabi n'urumogi n'ibindi, sibyo? Okay, wabivuze se ko n'urugero nanze. Rero umusitari akwiye kuza gusenga mwibutsa ko iyi nzu atari iyo gucanamo imyotsi, atari iyo gutiza ngo bwati muze muyirare mu nyine. Erega mu bivuga abantu badukurikiye kuri gusengarwa, nimba uri umukirisitu ukaba uri umusitari udukurikiye muri aka kanya, swat wa gospel, swat umusitari wari wese, umusitari wese, ibintu bita gucanamo imyotsi rero ni kuri umugabo yavuze, ibintu bita gucanamo imyotsi mubire. Urakoze ngene umuvuga butumwa. Reka vuge kuri iri jambo gatoya. Iyi nzu Imana yaduhaye ngo tuyibemo, yari ifite ibintu byose byuzuye, ariko iyo nzu rero iraza gutuma abantu batajya gusenga. Uyu mubiri, hari abantu muri iyi misi, abantu mwebwe muri kuvuga ngo ntago muzongera kujya mujya gusenga, ngo mufite insengero zo mu mitima yanyu, muzasengera imitima yanyu mpaka rya. Bibiliya ijambo ry'Imana riravuga ngo umutima urashukana kurenza ibiki ibindi byose. Sawa rero, noneho uzagira umutima uzajya ugushuka, uzasengute. Reka niko n'ubu udafite mwuka wera se uzasenga. Kandi komereze kuri iyi nzu, birakwiye ko abantu bakwiye kwicara bakiga uko bakora amateraniro. Ndega nawe ndi kubwira nawe uri nose kuvuga ngo urusengero, aho nsengero abantu hafi nyine ko ari hahandi. None se kuruka ko abantu bakwiye gusengera mu mitima yabo. No wanyumvishe nabi. Ndi kumanza warumbaje umusitari akwiye gusenga, uri kumva kubera iki? Nari impereye kuri iyi nzu yahawe gukodesha imyaka 40, 50, kafate nk'urugero rwa hafi. Twari dufite abasitari, njya nkunda kugira usororo. Hari abasitari baryamye nka Bravani, inzu yarayikodesheje imyaka 25. Nyirayo aravuga ati ngwino mwimukire mu yidege. Uravuze ngo turakodesheje, none si inzu tuyikodesha. Iyi nzu turayikodesha kandi nyirayo none ikintu kinangaza, aba basitari nibo bambere bayica. Hari abaho nabonye bafashe amadirishya yarasanzwe ahari, bashyiraho ayayo barakandukanyishe n'akantu k'imyotsi banze nega amatwi. Abandi nababonye urabona kuntu yari n'ubu nkawe, urabona nk'iri rangi yashyizeho nyirayo, aravuga ati iyi nzu nyisize iri rangi, urabona nk'iri hari abavuze ati iri rangi ntago ari sawa. Nabonye hari abashushanyi ibishushanyo bagashyiraho inzoka, bagashyiraho ibintu tamenya ubwoko. Ubwo nyirayo nyine baravuga ati reka iyi nzu waduhaye
tugomba kuyikoramo ibyayo. Nandi kuvuga igitera umusitari gusenga ni ukumanza kwibuka ko iyi nzu atuyemo we, kuko umuntu ni Robert w'imbere ni Dieudonné w'imbere muri iyi nzu utuyemo. Wibuke ngo ese ko nakuyeho portail kandi nzigirwa nziza na portail, ese ko nakuyeho amarembo, ese ko naciyemo indi myenge, uri kumva ko niciriyemo indi myenge, nyirayo naza akambwira ati ntibyanjye. Ubundi umuntu ukodesha inzu nko muri umujyi wa Kigali, iyo hari umubosi ntega amatwi aka kantu niwe wakazanye avuga ati umusitari akwiye gusenga gute. Iyo ugiye gukodesha inzu nyir'inzu arakubwira ati mba nkubwire ngo uhaye inzu imeze gutya na gutya, nujya kuyinsubiza uzagire gute, uzayinsubize gutya, uri kumva. Ariko bamwe bageze ku rwego abona n'inzu ye yarapfuye. Njya numva abana b'abahungu hano b'abasitari bari kuvuga ngo nta myaka 100 akajya guhamagara abagenzi arabizi ko yayihiritse yayishyizemo yateretsemo ibizi bisharira ayikoropesha ibi na gazi simbizi. Ubwo navuga bya biyoga byabo bihenze, urukumva. Donc ayikoropesha ibintu runaka, sibyo? Yabona iyipfuye isenyutse agahita agira ishyara akabata ariko oya niya kana kareka njye kuyisenya, sibyo? Rero igituma umusitari akwiye kuza gusenga ni ukumanza kwibuka ko iri buye rizasigara nta rindi rigenze kuki kurindi. Abanyarwanda baca umugani mu Kinyarwanda ngo ihene mbi ntawe uzirikaho inziza. ubwo abantu bagenda bacana bongera bashyiramo imyotsi bagira. Hari n'abayikodesha akavuga ati ngwino zana amafaranga ubu. Ariko iki kintu turi kuvuga kiri ubwo ndavuga abasambanyi abantu bagusenga rwa ikintu turi kuvuga kiri seriye. Yego turimo turisekera mu kayango ni uguseka gusa. Arabuze abantu bakoropesha ngo ugasanga umuntu afata inzu yayirwa yikoropesha ibizi binuka unamunyuraho ukumva biranuka. Abantu bakoropesha amazi anuka. Mubere maso inzu zanyu. Uzi umuntu guhamagara Diedo njye mbabona ubundi kuganira kuri abasitari bacu. Uzi ko avuga ati waya ko Imana yabikoze wapi. Kahita bati ngo barabagisha ngo bakongeraho. Bongeraho sha bakongeraho. Ariko mumenye ko ntabuye rizasigara kuki kurindi. Ikintu cyitwa ubusitari urabivuze bituma hari ahantu nongera kujya. Yego. Kuki abantu b'Imana nabo bari kototera rubasanzwe ari abasitari ariko bari kototera kugira ngo noneho bamenye ngo njyewe ndi profete, njyewe ndi uravuga ko akikagaza ko abahungu nyambona njyewe ndi profete rwose. Bari abihorera. Umuntu mperutse kubona video ntari buvuge. Yego. Ariko narabirebye nsanga burya niba waba uri profete ugashaka kwiyubakira ubwami budahanguka sanga ibyo bintu atari. Ariko wambwiye ejo bundi habaye umukwabo umugabo umwe ntari buvuge. Habaye ikintu bita umukwabo yajyaga afite bodyguard 5 ariko ubu ngubu bamaze abakristo 300 ntabwo rero hari abantu bari kugenda bakagenda kuko akaremera kurenza Imana imuribo. Reka mwakagero keza. Ubundi ko abantu babitwa abakozi ubwo nabo n'abasitari nyine nabo banyumva. Arega birashoboka ko umuntu ashobora kwitwa apotre, akitwa prophète, akitwa pasteur. Nk'urugero rwa fana wari umusitari w'umushumba nyambona kuri kamera. Ariko njya mbona ko ibikorwa bya gishumba. Nukuri n'umushumba mu bandi nahatane n'abashumba nyambona, sibyo? Kandi ubwo namwe muramuzi mujye muri commentaire mutwandikira ati umusitari mubona w'umushumba pe. Ubwo nivuga umushumba uramwumva. Pasteur w'umushumba, sibyo? Tayisire nta wundi n'umushumba. Oya wanyumvishe nabi. Ese n'umushumba akora imirimo ya gishumba. Ndi kuvuga abandi bakora imirimo ya gishumba. Ntago ujya ubona ndabyibutse nabyumvise umushumba uragiye neza ahabaye hose aba yagiye kuragira ngo yabonye ubwatsi bwiza akumvisha amabombe yakorasa. Oya nayangora iki se umushumba n'umushumba pe. Uri umushumba urabizi ko nawe ukora ari ibya gishumba n'abantu barabizi ko uri umushumba weruye kandi yagiye kwivuga ndi umushumba kandi oya none se reka kuvuga ko ari umushumba n'umushumba. Noneho tugende none nibyo nari ndi kukubwira. Nari ndi kugenda kuri ako kantu kugira ngo tuze kuba tugenda tugabanya ku minota. Yego. Hari abashumba n'abaprofete bigize karemera uremereye akaremera kurenza Yesu Kristo atwaye.
reka wanyemere nkamuvuga ko uretse gato akaremera kurenza Yesu Kristo atwaye, akaremera kurenza Yesu Kristo umukoresha, akaremera kurenza Imana imukoresha. Ubwo rero nibyo bintu bizagenda. Aba bagabo n'aba bagore ni abahanga. Yesu yaravuze ngo muzaba abagabo nyakuri bo kumamya Yuda ni Yerusalemu n'ahandi hose kugera ku mpera z'isi yose, ngo muzaba bigishwa nyakuri. Ubundi Yesu atangirana n'abantu bari abigishwa be, bageze hirya abantu batangira kuvuga ngo ni abakristo. Turi kugendana abahanga bavuga toya turamukuramo twe turi Kristo, banashingira ku ijambo Paulo avuze ngo sinjuriho ngo ahubwo ni Kristo uri muri ngewe, uri kumva, bahita bigira Kristo ubwabo. Bageze hirya baravuga ati oya ibintu byo kuba Kristo bazajya bamutwitiranya nawe, bahita bigira abakoresha. Turi kugendana ubu ngubu bavuga ati twebwe utwiyitirire gusa, tube tukuyitira gusa, ubundi ibyo turya nibyo tuziyambika tuzabyishakira. Aba rero nabo bari mu bastari bakwiye kugaruka bakamenya ko iyi nzu nayo. Ejo ndari uwo muri Kongo nabonye wagize gutyo umugore we hasi pa zindi naramubonye, bibuke ko iyi nzu nabo yarizasigara rigeze kuki kurinda iyo wikagashya. Uri kumva ubundi mugambi w'Imana kwizamura bishyira gucishwa bugufi, ariko iyo uciye bugufi Imana ikuzamura mu bumana bwayo. Ibyo bintu bitatu rero bishobora gutuma umusitari asenga cyane. Turaza kugaruka cyane, tugaruke hano no mu Rwanda aho umusitari yarabatijwe. Ikibazo ndaza no kubigisha uko umusitari asenga dukoresheje Bibiliya. Reka wenda kugira ngo tugere kuri uwo musitari wabatijwe mbigisha ukuntu umusitari asenga. Maze tubwire ibyo bintu bitatu bishobora gutuma umusitari akwiriye gusenga. Navuze inzu, icyo ni icyambere. Ikibazo cyawe uvuga uzimiza nicyo kintu. Oya uyu mubiri twambaye navuze ko ejo uvuga impuza mu mazina yazo, kubera yuko hari abantu badukurikiye nubyita inzu baragira ngo ni igiturimo. Okay, nasobanuye ariko mu kiganiro sibyo. Icyo ni icyambere. Umubiri twambaye udushuke utugira ute, uri kumva, tukodesha imyaka ingana niyo dukodesha ubutaka bwa hano mu Rwanda. Bibiliya iyiha imyaka 120 sibyo. Noneho icyo ni icyambere. Donc uzamura ibyo ngibyo ugira amafaranga ugire gute, ariko arafe wibuke ko uyu mubiri tuzawukurwamo ari nkodesha. Cya kabiri. Icyo ni icya kabiri. Ikindi cya kabiri umuntu akwiye kwibuka, uri kumva, akavuga ngo aha hantu turi ubu busitari mfite ahari abandi sibyo. Donc uyu musitari cyatuma asenga kugira ngo akomere. Buriya reka mfate urugero rwa hafi njye muri politiki kugira ngo abantu banyumve neza. Igihugu cyacu cyagwiriwe n'amarorerwa ya jenoside yakorewe Abatutsi 94. Abantu bari abayobozi icyo gihe b'abakonseye, ababurugumesitire, na majorite benshi abataragiye ishyanga bari mageragere. Ariko icyo gihe umuntu wari diakoni mu rusengero yizera Imana, asenga Imana, uyu munsi ni reverend pasteur. Urumva ko iby'Imana ibara au contraire n'iby'abantu. Iyo abantu bari kubara bamanuka, Imana ibibara izamuka. Icyo kintu umusitari akwiye kucyuka bati mbo uyu munsi ndi kuri headline y'ibinyamakuru ninge bivugwa ninge bigira gute, uri kumva, ariko ninarindisha ubu buntu Imana yangiriye kugumya kuyiba hafi no kwishimira ko yamfashije, biraza kumwibutsa ko ahari hari abandi. Dufite abantu bagiye bakubita ngo ni orchestre Imana bagakubita ibintu bikamera neza. Nejo bundi nago urugero rwa hafi. Ubu hari umuntu rwose ngiye natangajwe, reka muvuga ega wikwiri kujya kure na Bravane yatashye amaze kuzenguruka Afrika yose. Yes. Wewe ndawe tumuha icyubahiro cye yagiye ari umusitari. Na nyuma reka mfate urugero rwa hafi abantu mungurikiye sibyo. Ngiye ndatanga urugero ntacyo bitwaye. Hari umugabo kugeza izi saha usige His Excellency ugashyiraho Jimmy Gatete, umuntu witwa Theo, bose babireba bari mu basitari bakomeye sibyo babaye hano mu Rwanda. Urugero nguhaye umisi yashize yaje Indera kuririmba Indera, baratangaza ngo Theo ngo ari buze kuririmba Indera. Nangazwa no kubona amateraniro ntawuzuye, kandi nzi ko hari ahantu yajyaga ajya abantu bakahirima bakagwirirana. Nge 2014 ngeze kuzi Burundi, nabaga i Burundi bakora cortege iteye ubwo, uri kumva navuga ati what kind. Ariko uyu munsi na headline no kwandika ngo yasinze ahirimana n'icupa sibyo. Ndi gutanga urugero kugira ngo abantu bumve impamvu zo gusenga. Nta kitabashwa waba cyo kitarangira sibyo. Iyo mama wawe yakubyaye, Bibiliya iravuga ngo umuntu wabyawe n'umugore aramigiye gito. Icyo kintu gikwiye gutuma ugira gute usenga Imana. Kabiri, iyo umuntu asenga hari uburyo bubiri yubakika mu buryo bw'ubwami bw'Imana.
nubwo twavuze ngo umuntu arapfa, nubwo twavuze ngo umuntu ariko iyo umuntu asenga, uko umuntu w'imbere w'Imana agenda agwisha imbaraga, sibyo? Niko isi ibona imbaraga ziri muri uwo muntu. Suko ubundi mu bwami bw'Imana nta muntu warushaga bano bahanuzi kuba abasitari. Ninde se wasitaye kuzageza aha Eliya? Bajyaga abwira intuzi imvura ikaba ati ntihagarara igahagarara. Hari umuntu uzasitara hano mu Rwanda ageze aha Dawidi. Bo bakoreye ku ruteje akaba ati Sawuli yishe 1000 ariko wowe wishe inzovu, sibyo? Nuko abantu badashushanya. Na Yesu nawe yari umusitari uri kumva, ariko kumenya kujera ubusitari bwawe, umenya no kumenya uwaguhanze, uwagukreye, uwakureye. Urakoze cyane. Reka tujye kuri uyu musitari yagize atya. ntabwo ngiye kuda kugira ubwoba, ariko ubu kuko nari mfite kubagwa ku itariki ya mbere nanone y'ukwa gatanu nagiye mfite ubwoba, ariko mama yananze. Yabatijwe ku ya mbere y'ukwa gatanu? Ngeze kwa muganga babura umunsi imitsi yanyereye, barambaza niba bafite ubwoba, ariko numva ntabwo bafite, ariko ndababwira ngo mpereze akanya gatoya nanjye nyine nsenge. Njyewe ntabwo icya 10 ku gihe, ntabwo icya 10 ntabwo njya nyererwa, nta nubwo njya mbyibagirwa, nubwo nabona ibiraka buri munsi, buri uko bamembye mpita mbanza gutanga icya 10 mbere y'ibindi. Nanjye ndasaba Imana, ndavuga Mana, mama yanyigishije icya 10 cyo gisobanura ko ari ukukuguriza. Rero nanjye mfite ubwoba, umbabarire uno munsi mve kwiseta amahoro, amafaranga yanjye nguha umufashe. Urimo urabyumva? Uyu ni umwe mu basitari wakoze igikorwa ajya mu rusengero, ndetse yagiye mu nsengero ebyiri. Ariko hano yarimo aravuga ibimuri ku mutima ko atanga icya 10, ariko natangajwe no kubona n'impamvu yatumye negura kino kiganiro. Ese umusitari ntabwo akwiriye gusenga cyangwa akwiriye gusenga? Icyatumye ntegura kino kiganiro ni iki? Nuko usanga umusitari yagiye mu rusengero, bamwe babise bari gushaka abambasaderi. Ese ni ugushaka abambasaderi kuko bo hanze kugira ngo babone hit, cyangwa nuko babonye umunyago? Reka nkoresha uburyo bubiri, sibyo? Duhere ku musore umwe wigeze kujya kureba Yesu, aramubwira ati ngewe nakoze byose bishoboka. Yesu aramureba aramubwira ati subirayo ugurisha ibintu byawe, uri kumva, hanyuma ugaruka ukurikira ubwami bw'Imana. Ati icyo cyo sinyishoboye. Reka nsubize abadukurikiye, inzira ijya mu ijuru ica muri Kristo Yesu, ntabwo ica mu bindi bikorwa ibyo ari byo byose. Imana ikora ibyo ishaka mu bumana bwayo. Hari undi mugabo witwa Nikodemu, ubwo nakubwiye ngo ndaguha urugero rw'abasitari. Nikodemu yari umuntu ukomeye, aravuga ati ariko uyu mugabo numva ibintu yigisha ari ukuri. Ubundi Yesu agusanze aguhamagarira ngo aravuga ati ninjya ku manywa barambona. Acunga saa 6 z'ijoro ajya kureba nde? Yesu. Agezeyo Yesu aramwigisha, amubwira n'uburyo ashobora kuvuka ubwa kabiri, aribyo bita kubatizwa nk'uko bivuze. Hanavamo n'imirimo yo gutanga icya 10 n'amaturo. Buriya umuntu akwiye kwiga ibya Kristo bya mbere kugira ngo yinjire mu bwami bw'Imana abizi neza. Reka nkoreshe rero ijambo ryo kuba umusitari yabatizwa, kuba umusitari yajya mu rusengero. Reka tunumve yabatijwe, twumve gatoya. Nubwo hano bitagera ariko ntacyo, ntabwo bigaragara cyane, ariko yaranabatijwe. Yego, reka nkoreshe ijambo. Amaze kubatizwa niho havuye ibyo bindi. Ese kuko ngo yabatijwe, ese umusitari ntiyakiza? Umusitari arabatizwa. Ahubwo reka nsubize iki kintu. Dedo, kugira ngo umuntu amenye ko afite ubwenge, ari nk'umunyeshuri tubibwirwa n'iki? Nuko yatsinze. Akerekana iki? Indangamanota ye. Ubwo nabo muri primaire, nabo muri segonderi, yasoza akerekana diplome. Yajya muri kaminuza akadefanda igitabo akakerekana. Mu by'ukuri se ko twize segonderi twese muri age de police yo mu wa 2 no mu wa 3, ntago wiganye n'abana bazi gucura diplome cyangwa biroti cyane. Nta bantu bajya kudodesha ibitabo Nyabugogo. Kubatizwa ni igikorwa kibwira abantu ngo mpfanye na Kristo nzikanye nawe, ahubwo noneho hinjiramo igikorwa nk'icyakorewe Abisiraheli, kumenya ngo Abisiraheli bagiye kwambuka inyanja itukura. Ni bande bayobowe na Mose? Ni bande boherejwe na Farawo? Ko bose bagiye kujya mu nyanja, kuko niho hazi itandukaniro.
abayoborwa na Mose barambuka nibagera hakurya baririmba. Abo Farawo wabwiye ngo mujye kugarura bari abantu barajya mu nyanja bagwemo. Kuki bayita inyanja itukura? Ni bande se bohejwe na Mose n'abandi? Ni ikibazo ndi kubaza ngeri kukuganiriza, sibyo? Erega hano turi imbere y'abantu. Nabo baradukurikiye nyine niyo mpamvu turi kuganira uri kumva. Ikibazo ntabwo nyakunda ko tuganira n'umuntu ugwashake uri kuri standard, uri kuri niveau y'umwuka iri hejuru, ariko abantu bose uye ariko none se ninde utazi inkuru z'Abisiraheli ko bambutse inyanja itukura abanyegiputa bakabakurikira bageraho bakagwa? Abo Bisiraheli bazana mu buzima busanzwe. It's like that. Aha, none reka mbazane mu buzima busanzwe. Umwisiraheli nyakuri ni umuntu batijwe n'abamukikije n'abamwigishije n'abo babana nabo bakabazi ko yabatijwe, sibyo? Kuko kugira ngo tumenye ko umwana ari umuhanga tumubwirwa na mwarimu we n'umubyeyi we, sibyo? Hanyuma ababyeyi bari ku ruhande bakamaza tutwereke biroti bati yo umwana wawe n'umuhanga. Umubyeyi agahamya akavuga ati koko ni umuhanga, sibyo? Ariko hari igihe umubyeyi ashiduka umwana arageze muri secondaire akajya kujya mu peer pressure agatanya ko ati ubwo nashyiraga umubyeyi biroti nziza reka njye gushaka indi biroti icura sinamuhinguka mu maso, sibyo? Icyo gihe rero uwacuze biroti sinzi uri kunyumva neza niwe uzi niba yarayicuze cyangwa atarayicuze. No mu bwami bw'Imana umuntu wabatijwe we ku giti cye niwe ubuzi neza niba yabatijwe yapfanye na Kristo yazukanye nawe. Birashoboka ko umuntu ashobora kubatizwa akurikiye umukobwa bazasezerana, sibyo? Icyo gihe iyo pastor ari kumujandika mu mazi avuga ati dore kumugaragara apfanye na Yesu azukanye nawe, nyamara ari gupfana n'umukobwa bagiye kuzukana. Nyumve aho si hasobanutse neza. Birashoboka ko umuntu ashobora kuza kubatizwa ariko mu mbaraga ze mu mibare ye akavuga ati ngewe ninabatizwa nkurikije uko bansezeranyije kuzayobora itorero rya papa n'urugero nanze ntabwo nzariyobora, agapfana no kuyobora itorero rya papa adapfanye no na Kristo ngo azukane nawe ntaba ari buriho avuga ari Kristo uri muri we. Impamvu rero nibyo nakubwiye ngo Imana yita ku mpamvu abantu tukareba igikorwa. Abantu iyo turebye igikorwa k'umuntu wabatijwe, mu gikorwa cyo kubatizwa tuzi ko umuntu wabatijwe yapfanye na Kristo azukanye nawe. Ariko mu mpamvu z'Imana, Imana izi neza niba wapfanye nayo cyangwa wazukanye nayo, cyangwa irabizi neza ko bagutumye ngo ngiye kuzana uriya mukobwa niwe muzibana. Sinzi niba unyumva neza. Wemera ko umuntu ashobora kuza kubatizwa atari uko ashaka kubatizwa ahubwo ashaka kuza gusheshura amakuru ari mu rusengero rwawe? Ngwima bitumye abatizwa bati turashaka kujya muri raterano ubatirizwemo winjiremo n'imbere kugeza utuzanira amakuru y'iki y'iri torero. Nese uwo muntu ntiyabatijwe. None ibi turi kubona se mu rusengero ziwacu ba nyiri insengero n'abagana nibo bazi ukuri kurunza. Ubuse Robert ngiye guca urubanza njye kubati ko bibiri tubuza kutokora kandi nararibonye of course. Ndabona iki ugiye kubona kujya guhangana n'aba babyeyi n'aba bagabo ibyo mwakoze nibyo cyangwa si mbahamirize ejo nimbahamiza ngasanga ibyo bakoze atari ari byo, nimba shinza ngasanga mbabeshyera bo ubwabo n'imitima yabo. Reka tugeraho ndumva wifashe cyane wiziritse. Barago nifashe mvuze ukuri. Wiziritse imigozi myinshi ndumva wiziritse imigozi myinshi. Mvuze ukuri. Urifuza ko mvuga gute? Ngiye kuvuga nka babandi bavuga ngo wisize. Kandi ubu tureba umuntu uri inyuma byandeye kamera arandeye yumva mbona ko ashatse kumbwira ngo nkubaze icyo kibazo mbajije nuvuga ko gisubiza nkawe mu nararibonye umunyamakuru mugenzi wanjye tumaze igihe muri aka gakino wabibonye ute? Rero uko nabibonye kandi umukuri ngewe kwiyoboye ariko ndumva ushatse kumbaza oya turi gushinga ibitekerezo ngewe kwiyoboye ubukuru mu bwatsi bwanjye niwe wahostinze ikiganiro ariko turi kuganira ngewe rero uko nabibonye. Yego reka mbwire abasitari namwe bashumba muyoboye inama wa musitari we niba wahisemo urugero rwiza ukagenda ukabatizwa ngewe okay ntabwo njya nkunda gutanga ubuhamya ariko ngewe nabatijwe nzi icyo mbatirijwe n'ubuzima busanzwe ntabwo byakunda ko njya mu bintu ntari kumva biragoranye cyane. Bisobanuye ngo ngewe nagiye kubatizwa uzi impamvu batijwe. Nzi impamvu mbatijwe. Ni nabyo nakubwiye ko wowe n'Imana muzi impamvu mwabatijwe. None rero wa musitari yari amazi ya Yorodani, ari amazi yo mu kidendezi, ari amazi ya Nyabarongo, ari amazi ya hehe, ni amazi ariko ni umubatizo. Kandi wabatijwe n'umushumba wisigiwe cyangwa wabisengewe tubyitwe. Nimba bamaze kubatizwa rero ukwiye kugaragaza
zimuto ariko nawe niba uri umushumba shumba neza ukurikira intama yawe. bivuze neza Gedo urankunda Kiliziya Gatolika Yagusubije se? oya nashubijwe namaze kumva nyine exactement icyo wavuze shumba neza ukurikira intama yawe. Ikibazo kirimo aho ngaho rero nuko usanga umuntu yishimiye kubatiza Robert kuko ari umusitari bamuzi cyane n'abantu benshi bamaze kumumenya ariko ntakurikirana ngo amenye ngo umuntu nabatije ko afite ibimukurura byinshi, ko afite ibifasha amashati byinshi, kandi ko nanjye nshaka kumukurura mwegereza mu bwami bw'Imana. reka nkusubize mu kibazo kimwe ubwira ikibazo kimwe ubu Gedo nabatije umusitari yakora ibyo abo rero bandi nabo babatije abasitari bareke bakore ibyabo ariko nabo baradukurikiye urabizi neza njyewe na link turayibaha baradukurikiye narindi kuko yaboneka rwose njyewe ntabwo rwose iyo narindi kuko urugero ibintu ari ukuri sinkunda Kiliziya Gatolika tuyikundira iki buriya abatekereza donc bacuramo itekereze babo ni abahanga baraje baza hano mu Rwanda abo basanze barababwira ati ubu butaka babugura imyaka 200 noneho abari kubugura nabo bakajya birebera muri 30 sibyo no mu bwami bw'Imana ndaza kuvuga impamvu ntanzura urugero bakajya birebera muri 30 bagasanga muri 30 bose batazaba bakiriho kumba abahungu bo bajyanye amasezerano n'abazaza nyuma yabo bazajya basoma avuga ati dufite hegitari zinizana sibyo imyaka 200 noneho ubahaye wabaha muri 30 akagira ngo nyine bo ntibazaba bakiriho bizaba byararangiye no mu bwami bw'Imana niko bigenda. Salomo yanditse amagambo akomeye mu mubwiriza aravuga ngo habaho igihe cyo kubatizwa n'igihe cyo kwerekana ko wabatizwa sibyo habaho igihe cyo kurira n'igihe cyo guseka muri ubu bwami bw'Imana. Tukafata nk'urugero rwa hafi nk'ubu Yesu yandikisha amagambo akomeye avuga ngo ni Paulo wandikiye Timoteyo wa 2:6 gutyo uhere ku murongo wa 2 aravuga ngo Timoteyo mwana wanjye juhugura uteshe ufite kwihangana kwishi uri kumva ko mu gihe kizaza urumva bari bavugiye muri icyo gihe cyaba Paulo avugirira muri icyo gihe agejeje mu gihe cy'uyu munsi tuzaravuka twibyisanzemo umuntu wabatijwe rero cyangwa se umuntu wabwirije ubutumwa bwiza ikimumenyesha ntago ari uyu munsi yabatijwe ahubwo ni nyuma yo kubatizwa kabiri. Reka mbwire nk'abantu ngiye bankurikiye buriya sinjya ngira viziyo yo muri 40 50 60 ahubwo ngira viziyo yo mu gihumbi sibyo. Niba uri umusitari ukaba ushaka kwinjira mu bwami bw'Imana ukaba ushaka gusenga fana amaso kuri 30 no kuri 40 no kuri 50 winjire mu gihe twagiye tugana ku musozo. Ese umushumba ushumbye itorero ryaje mu stare bakagira amahirwe bakaza kubasenyera ubwo ni amahirwe nge ntabwo ngita amahirwe ni amahirwe neza icyo batagiye ntabwo ngita amahirwe niba kuza mu rusengero ari amahirwe ntabwo ubwo bukiri gusenga reka nuza no gusenga wa musitari nuza gusenga reka tubyihorere baje gusenga nyine baje gusenga uyu musitari ugannye urusengero none ibyitwa amahirwe umusitari ugannye urusengero kuba baje mu rusengero rwawe umusitari agannye urusengero agize n'amahirwe arakijijwe kuko kuza mu rusengero k'umusitari umushumba udukurikiye akora iki ikintu nkanjye ndi umushumba ukora kubwira nshobora kuzashinga icaci y'abasitari nkagira umunsi bazajya baza nkabigisha ijambo ry'Imana kuko uyu munsi bibe 40 hari igihe kizagera bakajya baza ati twigisha nkicara hasi nkabigisha nk'uyu mubyeyi njya mbona twane utayisire ko najya bahamagara akabigisha ngewe ari nkanjye ndi umushumba bangana nuko manza ngati mbo mujye musiga ubutari bwanyu hari hanze muze kugambara mugize gute musohotse hanyuma mwicare hasi mwumve ijambo ry'Imana rivuga tugendana nkabigisha noneho nk'uyu nguyu urumva ari gushima Imana ko hari ahantu yahuriye na Yesu akamwibutsa. Iyo ugiriwe amahirwe ugahura na Yesu muri duel y'urugo nibwo mumenya neza buri umuntu uhuye na Yesu ku biryo no ku migati uri kumva nega amatwi atandukanye n'umuntu uhuye na Yesu. Ibyo bintu sinza kubyemera kubera ko hari ijambo ry'Imana umuntu ari kutwigisha tubwira ngo hari abaje badakurikiye Yesu bakurikiye imigati, hari abaje badakurikiye Yesu bakurikiye ibitangaza, hari abaje badakurikiye Yesu bakurikiye yuko yageze ati ahubwo bagomba kureka kuza
njite nanjye nibyo nari kuvuga nibyo nari kukubwira aho uhuriye na Yesu niho waguha imbaraga zo kugendana nawe uri umugore bamuzanye yasambanye bamuzanye n'amabuye ntabwo yigeze arekura Yesu Bibiliya iravuga ngo yagendanye nawe kugera ku rwego ari ahantu amutanga urugero amusika amavuta ku birenge y'igiciro cyinshi donc baragendana urambwira ngo umuntu uhuye na Yesu bahure muri diweri y'urupfu ntago amurekura noneho sasa rero reka mbugire ijambo niba uri umusitari buriya Yesu ni umwana mu bwami bwe ubu uri umwami agira abiru yego abiru ni abamenyabanga ni abantu bazi amabanga y'ibwami akagira na rubanda nyamwinshi rwinshi ari buri kuvuga baza bagora na Yesu imitsima n'imigati ariko ba bantu bamenya amakuru y'ubwami bw'Imana bamubaza ngo ese kutwigishije mu migani wowe ubisobanura iki kafate mu rugero rwawe bagumimaza ngo ndikwigishije mu migani hari abantu bakwiye kumenya ubwiru bw'Imana urukumva bakiga n'amagambo y'Imana bakamenya ukuri kw'ijambo ry'Imana niba uri umusitari rero wumva ufite inyota yo gusenga urakwiye no kugira ayerekwa rinini na revelation mu Mana ko batari ko se ni hehe nzigira ubwami bw'Imana ntago ari ugupfa kuvuga ngo ndashoreye ngo ngiye aha n'aha manza wicara umenye ngo ese kuri gusengarwa niba uri kuri YouTube gusengarwa bigisha ubwami bw'Imana yego ese kuri Yadani urugero bigisha ubwami bw'Imana kuko hari abantu baza bakurikiye Yesu kuri pokeya nkuko wari kubivuga hari abaza bababwira ko Yesu ari nk'umuhungu umwe tugeze gusengana arantangaza ndumirwa uri kumva ukumva arashaka kuririmba za ndirimbo ngo afite byinshi mu kiganza cyiwe harimo ibyiza gusa ntabwo muri Kristo Yesu inzira yo muri Kristo Yesu irimo ibyo mwita byiza gusa cyo kuza ku Mana yo ni byiza ariko mu mboni z'amaso y'abantu si byiza ukwiye rero kumanza kwigishwa bataguhamagaye ngo bakubwiye ngo kwa Yesu ewana munaenda vizuri njira yaenda mbinguni ni vizuri sana apana harimo kugwa harimo gusubira inyuma uri kumva harimo kuva mu byizerwa ibyo bintu byose ukahura n'umuntu yahura nawe uri kugaruka uvuye mu byizerwa usubira inyuma uvuga ati stop usubire nyuma ariko hari umuntu aheruka kubatiza gusa ni byinshi rero reka gira icyo ubwira wabwiraga abashumba ariko ntabwo urakura ahantu numva yifuza cyane gira icyo ubwira umushumba ushumbye abo bantu ese n'ubugire n'amatsiko sidedone hari igihe unsaba ikintu numva kukikubwira bingoye nakubwiye mu kiganiro mo hagati ndavuga ngo umuntu ashobora kwitwa pastor akitwa apotre akitwa prophet ariko adakijijwe sibyo birashoboka none uri kunsaba ngo mbwire umuntu ngo mushumba ndamubwira iki niba warahamagawe ese warahamagawe ese niba warahamagawe waratoranijwe ese niba waratoranijwe ikibazo cyawe ni cyaki ntago ari ikibazo uri kunsaba mubwire se ngo uzajye uza kundeba tuganire mwigisha yakubwira ati wa mwana we ariko wanababwira ati muze murebe Robert yabigiye oya nawe nyeneye nibasanga umucunguzi yabigishije nabihishura ariko iteka cyose mbasabira umuntu wese Imana imwihishuriye yedo ntago Imana bayigisha nta muntu namwe masitari mbakurireho ubu turi muri conclusion nta muntu uzakwigisha Imana niba yigisha Imana irihishura uri kumva ubwo niba yihishura iranihisha yo yaravuze ngo imyisha iburyo nayishakira ibumoso nkayibura uri kumva Imana irihishura kandi iyo umuntu Imana imwihishuriye nta n'imbaraga nyinshi nta muntu wihata wavukire mu rugo ako kantu rakavuze mitambona umuntu ahubwo reka naye ngire gakijishwa nongera umusitari uri umusitari wabo umeze ute shaka ikintu bitunguka wera Imana irihishura na dore kamubwira iyo tuza kuba duhita amano tuvuka wera kuko umwuka wera nigeze kubona umuntu burya niyo umuntu ahindutse umwuka wera bidahari mu bintu byose twizeye Imana mwuka wera na Yesu Kristo ubwo nacyo nushaka kuzanumira tuganire naryo nihishurirwa ntiwahishurirwa umwuka wera Imana mwuka wera ntiwahishurirwa Kristo udahishuriwe Imana ntabwo yakanga n'umugabo ubyibushye nkanjye arakudiha ugakuba amavi hasi arakudiha ibintu byose by'abanyamba nubwo ari umusitari urimbira muri stade ibintu bigahita birangira aragukomaga ugashyira hasi ego byatubura umugati wenda hari ikintu bita kwubakira izina ku rindi njya mbona umuntu azamukira ku rindi zina hari n'abaza kuzamukira kuri Yesu umwana kumutwikiraho reka rero tubare ku musozo akaryoshye ntabwo wari mwitama ariko nimba uri umusitari
ntugatinye urusengero yego njyewe nta kikubwira rwose nimba uri sitani ugatinya urusengero ariko nawe wicare ariko unahitemo n'ibiganza bizima kuko hari n'ibiganza bitari fresh none se mbabeshye reka umuhanuzi turi kumwe aze gusenga reka tubasengere aze gusenga kubera yuko nari ndimo mvuga cyane ku kintu kigendanye nuko abantu bakwiye gutunga umwuka wera icya kabiri uyu nguyu yongera ikintu gikomeye avugira mu migani nyine nka Yesu Kristo nta kundi tuza kubigenza aravuze ngo mushake n'ibiganza bizima ubwo ni ibiganza biba bita ese ni hari ibishyushye dufite ibiganza bishyushye ariko hari ibiganza bishyushye niba dimbagura hasi ubwo nta kundi biba bimeze ariko rero mva mbabwire mushake ibyo bintu kuko nimara kubishaka biraza gutuma mubasha kugera ahantu muri uyu musitari ufite na Yesu Kristo ameze neza ariko nanone hari akantu twibagiwe kuvugaho ariko gakomeye kitwa ku kintu bita ubwibone baza kuvuga ngo ubwibone ni iki sawa reka tubasengere mwa basitari mwe ubundi twigendere ariko ubwibone nabwo mubureke kubera yuko ubwibone bwinshi yaba uri umushumba ndakivuze ubwo nitwa Dedone Imana ishimwe iwaba uri umushumba waba uri profete uyu mushumba wibona rwose ni satani uretse gato waba uri umushumba waba uri profete waba undi muntu uwo ari we wese irinde kubera yuko naje gusanga experience ntoya nabonye naje gusanga ubusitari ugana heza ariko unagana n'ahantu habi ariko ikintu bita ubwibone uzabwirinde kuba uzatuma ugwa utaragera iyo ujya reka dusenga Imana twavuga byinshi hanyuma niba ari nabo twabwiye bakabumva wenda hari icyo twabakomerekejeho tubisegure mutubabarire ko Imana yuzuye imbabazi natwe dusabye imbabazi mutubabarire nicyo kiranga n'umukristo nyawe buriya mu Rwanda ngo dufite 96% twese turi abakristo ariko abakristo ni Yesu baza ariko imbarwa reka dusenge ngiye gusengera umuntu wese uzi ko ari icyamamare uzi ko yarenze uyu murongo wo kumenyekana ushobora gukora ikosa tugahita tubona ibiryo kuri YouTube ushobora kugira ikintu cyamubayeho tugahita tudongo aduha ifunguro uwo muntu wese ngiye kumusengera burya nubona umuntu ariko kandi turabwiye mugare gusenga ejo bundaha ntabwo byamanura dore kumwe n'abantu ejo bundaha umuntu utaraza kuba ari gusenga neza aracu wambaye ubwo wahanuye ariko Imana ikoresha mu bwami bwayo ejo bundaha rwose ntabwo rwose waba uri umuntu usenga ushaka wakwisengera reka tubasengere Dedone basengere mu mwuka wo kubasengera isengesho ryiza rituma mu mitima yabo basengera mu izina rya Yesu uri Imana yaremye isi uhereye kera kose witwa ndiho kera wabaga mu iteka uza kutwishurira wambara akamero ka muntu uravuga ngo umuntu uzakwizera wese azakizwa bamwe biringira amagare n'amafarashi abandi bakiringira imiryango ikomeye ndetse bamwe bakagera ku rwego bubakira ibigirwamana byabo ariko umuntu wese ukwizeye ugushikamishije amaboko uwo ntazagwa turaguhamagaye rero ngo ujye mu mitima y'abanyarwanda bazwi n'abandi abitwa ibyamamare ubagirire neza ubihishurire Mana Pawulo yigeze kwandikira Timoteyo aramubwira ngo ndagutongera mu maso y'Uwiteka nanjye mbatongereye kuri iyi kamera mu maso y'Uwiteka byakoroha ko badufasha guhamagara abandi kujya mu byizerwa tubonye abasitari bakijijwe by'ukuri rero turaguhamagara mu mwuka wawe wera atambagire muri aya mazina menshi agiye atandukanye tutabasha kurondorera hano kuri izi kamera abasange mu bicuku bya nijoro mu nzozi barota uvugane nabo kuko aho uvuganira nabo abandi ubasange muri iki kiganiro uvugane nabo hanyuma ubihishurire nk'uko wagiye utwereka ubwiza bwawe n'icyubahiro cyawe tukagukurikira tukamenya ukuri si uko natwe tutari tumeze nkabo ariko watubwiriye neza
izina ryawe ntihabwe icyubahiro. Turabasengeye bose, ubarindire ubuzima, ubarindire ubugingo, ubarindire n'ubutunzi, ariko ubu ubutunzi bwo kukuramya no kuguhimbaza. Nirukanye umwuka mubi w'imbaraga z'umwijima ziza kuturwaniriza abasitari, bamwe bakaririmba indirimbo zitwa ibishegu, abandi bagakora ibyangwa n'amaso yawe. Abo bose, uwo mwuka wose muri bo ndawirukanye, ngo ubwiza bwawe n'icyubahiro cyawe bitamurureho. Urakoze kubanye natwe, kandi iki kiganiro tugitumye mu mitima yabo ngo ubashe kuberesha ukuri nk'uko ijambo ryawe riri. Dusenze twizeye ko ubikoze. Uba umugisha Dieudonné, nanjye uba umugisha, ndetse n'uwari uri inyuma kuri kamera umuha umugisha, mu izina rya Yesu Kristo, amen.